minsi mike ishize abafana ba APR bari hagati y'inkuru ebyiri zikomeye cyane. Inkuru ya mbere ni ihanwa rya Ishimwe Pierre wari umunyezamu wa mbere akaba yoherejwe mu ikipe ya Intare kugira ngo ajye kuba ariho abakorera imyitozo. Inkuru ya kabiri ni amakuru y'uko hari hagiye gusinyishwa umunyezamu umusimbura witwa Olorunleke Ojo wo muri Nigeria. Ariko ibintu byaje gufata indi ntera nubwo chairman wa APR FC Brigadier General Rusanganwa Deo yahakanaga ku mugaragaro ibyo gusinyisha uyu muzamu. Ibi byose rero bibaye mu gihe APR iri mu rugamba rukomeye rwa shampiyona aho Al Hilal yamaze kwikura ku mwanya wa mbere. Ibi si impinduka zoroshye ku ikipe ifite intego yo gutwara ibikombe buri mwaka. Ishimwe Pierre ntabwo ari izina rito muri APR FC. Yabaye umunyezamu wa mbere agaragaza ibihe byiza, ariko mu minsi ya vuba imikinire ye yatangiye kugibwaho impaka. Koherezwa mu Ntare cyangwa se iyi kipe y'abato ya APR FC nk'igihano ni icyemezo gikomeye. Umupira w'amaguru iyo umuzamu wa mbere ashyizwe mu bato akenshi biba bisobanuye ibintu bibiri. Icya mbere, ubuyobozi n'abatoza ntibaba bakimufitiye icyizere gihamye. Naho icya kabiri, haba hari gahunda yo gushaka undi muntu wamusimbura. Nubwo umutoza Taribu yavuze ko ari ukumufasha kuruhuka no kwisubiraho, igihe ibi bibereye n'ingaruka zabyo biragaragaza ko ari ikibazo kirenze kuruhuka. APR ntiyemera amakosa asubiramo buri mwanya, cyane cyane ku muzamu. Uwo mwanya w'umuzamu ni inkingi ya mwamba mu kibuga. Igihe rero abafana bari bakiri gutungurwa n'igihano cya Ishimwe, haje n'inkuru y'uko APR yamaze kumvikana n'umuzamu w'umu-Nigeria witwa Olorunleke Ojo, umunyezamu w'imyaka 30 wakiniye amakipe yo muri Nigeria nka Enyimba, Kano Pillars na Aqua United ndetse na El Merreikh yo muri Sudan. Hagiye hanze n'amashusho ye asuhuza abafana, ibintu byatumye benshi bemera ko transfer yarangiye. Ariko se ni iki cyahise gihinduka mu by'ukuri? Mu itangazo rye kuri radio and TV10, chairman wa APR yahakanye neza yivuye inyuma ibyo gusinyisha Ojo. Yagize ati yavuze ko batazigera basinyisha umunyezamu wirukanwe n'ikipe iri ku mwanya wa 18 muri Ethiopia. Iri jambo rifite uburemere bukomeye cyane ndetse ku buryo risobanuye ko APR ishaka umunyezamu uri ku rwego ruri hejuru, utazazana impaka nk'uko abandi bakomeze kubivuga. Ubuyobozi butemera igitutu cy'amakuru yo hanze, kandi bisobanuye ko hari amahitamo ko bagishaka kugenzura neza. Ariko nanone bitera ikibazo kuko nimba nta gahunda yo kumusinyisha ihari, kuko amashusho n'amakuru byari byamaze kujya hanze. None se ibiganiro byapfuye ku munota wa nyuma? Ubundi mu mupira w'amaguru si ubwa mbere umukinnyi aba yizeye gusinya akajya no mu biganiro byimbitse, ariko ku munota wa nyuma hakagira ibihinduka. Urugero nko kutumvikana ku mushahara, amakuru mashya ku rwego rwe, kutumvikana hagati y'abayobozi. Birashoboka kandi ko ibiganiro bye byari byaratangiye ariko nibisohozwe burundu. Ubusanzwe iyo urebye muri APR ikibazo ntago ari umunyezamu gusa, ahubwo ni igitutu cy'itsinzi. Al Hilal iri ku muvuduko mwiza, kandi APR yatsinzwe mu mukino ukomeye. Al Hilal nta kipe itatsinda mu Rwanda. Abafana rero batangiye kwibaza ibibazo byinshi. Iyi kipe iri ku gitutu akenshi impinduka zitangira ku mwanya w'umunyezamu cyangwa ku mutoza. APR iri mu gihe cy'icyemezo. Ese izizera Ishimwe imugarure mu kibuga, imugarurire ku rwego rwe, cyangwa izazana umunyezamu mushya uzazana ituze muri aka kanya? Ubusesenguzi rero bwerekana ko APR iri gushaka igisubizo cyihuse mbere y'uko shampiyona iyisiga. Icya kabiri ubusesenguzi bwerekana ni uko ubuyobozi bushaka kurinda isura y'ikipe, ntibwifuza ko umunyezamu wazana impaka, cyane cyane ku rwego mpuzamahanga.
ikindi cya gatatu ubusesenguzi bwerekana ni uko Ishimwe Pierre agifite amahirwe ariko nubwo atari menshi. Mu mupira w'amaguru icyizere cy'umunyezamu ni nk'umugozi woroshye, iyo ucitse biragorana kuwusubiranya ndetse no kuwusubiza ku murongo. Ikintu twasorezaho, iki ni igihe cyo kugaragaza imbaraga z'ikipe, si igihe cyo gutsinda hagaragara ubukomeye, ahubwo ni no mu gihe cy'urujijo n'ibibazo. APR igomba gufata icyemezo gikomeye kandi gihamye, ari cyo guhitamo umuzamu wizewe, gusubiza ituze mu rwambariro, guhangana na Al Hilal ititaye ku bibazo byo hanze. Ruhago si umukino w'iminota 90 gusa, ariko icyemezo kimwe cy'umuyobozi gishobora guhindura ibihe by'umwaka wose. None se APR izava mu rujijo gute? Ibyumweru biri imbere bizaduha igisubizo. Mbwira wowe uko ubitekereza. Iyi nkuru yaringe niba yakuryoheye, ntugende kandi utagize icyo ubivugaho, kanda like nonaha.